Yes.
tuyisoza abubatsi ngombwa urubyiruko kuvuga ngo dusenge Imana wabiri dusengera nitwarangiza ibisigaye Imana
Haleluya. Amen. Ariko dushyire gukeka abubatsi ngo baze tubasengere urubyiruko bati baze dusenge ibibasabe Imana y'umugisha. Turabata dusenge tubasengere ariko ntitwarangiza kose turasana turahagaze bari abo bicaye ntibawongere kuza yongere aza kudusengera aho indirimbo kimwe n'umubanda mugafasha indirimbo nke ntibasi twaje kubikora ibyiciro avuze bitambuka baze bihuse kugira ngo tubikore abubatsi bo kuko yavuze abo baze gusenga Imana urubyiruko ruraza ngo baze gusenga Imana kugira ngo Deixa eu tirar você Deus lá no mar. Abantu barababaye, abantu bafite agahinda, abantu bafite amarira, nyamara atagaragarira buri wese, ariko hari Imana yitegereza yarangiza ikareba mu mutima. Nireba nawe murahiherereye ababwire n'amasengesho musenga, amarira warize yageze ku mutima w'Imana, yageze ku Mwana. Niyo mpamvu Imana ihagurukijwe no kurengera ubwoko bwayo. Twanze gusenyuka muri iri terana. Biragatsindwa kubona abantu basenga n'abakobwa basenga. Biragatsindwa n'Imana. Abamenye Imana hari icyo barusha abandi. Uwera wa Isiraheli wicaye ahera mu ijuru. Uko warenge kandi ukitegereza. Ijambo ryarambwiye atari wowe wubatse inzu, abubatsi bakubakira ubusa. Atari wowe urinze umudugudu, abarinzi babera amaso ubusa. Atari nawe wubatse ingo zacu, twe ntacyo twakwishoboza. Twabonye iz'abakomeye zisenyuka n'iz'aboroheje zigasenyuka. Bityo rero uretse imbaraga za nta kintu cyadushoboza. Twamaganye dayimoni gatanya, twamaganye dayimoni n'umuvandimwe n'umusenyi w'abantu b'Imana. Twamaganye dayimoni ushaka guteza igisebo ku muriro wawe. Mu izina rya Yesu Kristo, aba bari hano reka baba ambasaderi w'abandi, baba ambasaderi muri aka karere, baba ambasaderi muri iki gihugu. Mu izina rya Yesu Kristo, reka wubake kandi ukomeze. Turagushimiye ku Mana no guhoza amarira y'abari. Hari abana bagabarira nijoro, nyamara mu gitondo tukabona baranezerewe, tukabona bagenda, tukavuga ngo barahiriwe. Nyamara amarira barira ntabwo yavuye ku butaka, ahubwo yavuye mu biganza byabo. Mana turagushimiye ko wongeye kubaka. Hari izari zarasenyutse ariko mu buryo abantu batazi, hari izari zirimo zisenyuka gake gake, nyamara abantu ntabwo babizi. Ariko turagushimiye kuri Imana yitegereza abo bantu turabasengeye. Reka ububakire ingo, reka wongere kubagarura abantu babo, reka wongere kubazirika kigufi, reka wongere kubafata. Hari byinshi bigushije abantu muri iki gihe, hari byinshi bikuruye abantu muri iki gihe, hari imbuto nyinshi Satani yabagije abantu bagende batoramo. Izo mbuto zose turazamara, dutejesheje izo mbaraga, turasenya ibyo bihome. Izo mbaraga turazikubise, turazifashe reka zibohere ku rusimu. Biragatsindwa ko umuntu wagusenze yikorera amaboko arira ku gasozi, arira mu maso y'abatizera,
arira mu maso y'abatarakumenye avuga ngo mani ibi ni ibiki. Ntabwo ari ukuhemba, uhemba neza n'iwabo. Turagushimiye ko ugiye kubagarukaho. Ababyeyi bari hano bari kurinda abatware babo, abatware abagabo bari hano bari kurinda abafasha babo, kandi abo bose ubahe umutima wo guhuza, ubahe gushyira hamwe, ubahe kubakira ku ijambo ryawe, kandi barushaho kugwiza ibihe byo gusenga muri bo. Turabizi ko uzabakomeza, kandi ngo zabareka zubakwe ku rutare aho kubakwa ku musenyi, ngo zisenyuke mu kanya gato kubera dayimoni. Mu izina rya Yesu Kristo, dayimoni w'amagambo arasenya, dayimoni wo kudahuza arasenya, dayimoni wo kudafatanya gusenga arasenya, dayimoni wo kutumvikana no kutagira inama arasenya. Izo mbaraga zose tubifashe mu izina rya Yesu. Twanze divorce muri iri teraniro, twanze gatanya muri iri teraniro, nta cyiza kibaho. Twanze amarira y'aba bana barira bitewe n'uburere bw'ababyeyi babo, twanze amarira y'aba babyeyi babaho n'abapfakazi kandi barabahaye umugisha wo kugira ingo. Twanze amarira y'abagabo. Uri musozi reka wure inzu yawe, bazamenye ko umunsi basenze Imana. Hari n'abari bamaze iminsi babona ibimenyetso, babona ko hari ibitagenda neza. Reka umunsi bagenda ngo bazabasanga hari icyo wakoze. Byashoboka ko hari aba bana n'abatarakumenya n'abatarakwizera, abo nabo ubasha kububakira kandi ukabaha imbuto nziza n'imbaraga zo guhindura abo babana. Abo nyiriga Imana reka ubashoboze imbaragiza nabo babahindura abigishwa, kandi n'ababanyi barakumenye bose. Hari igihe Satani yivanga, reka izo mbaraga tuzikubitire kure, ahubwo ijwi ryawe rijye rihora mu matwi yawe, ribongorera icyo kugirirwa neza nawe, ribongorera ko inzira yawe ariyo gusa ikwiriye mu ngo zabo. Reka ubabere inkingi yo kunesha, reka umugisha wawe ube muri bo, kandi urukundo rubabere inkingi yo kubakiraho. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Urubyiruko twihuse tugiye gusenga Imana. Abadayimoni b'ubusambanyi bazamukiye urubyiruko. Mwari mugiye kubona abakobwa benshi babyara mu buryo budasobanutse, mwari mugiye kubona ibintu bidasanzwe, hamwe bisigara kubaza ngo ese Mana ni wowe wavuganye n'aba bantu? Ariko muri iri teraniro hari Imana ijya yibuza kurakara, ahubwo ikihutira kubabarira. Hari Imana izabona kurengera ubwoko bwayo. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Imana ibarinze kumva inkuru mu rubyiruko. Hari umukobwa umwe yaragiye kugambanira, n'ibiguzi bari baramaze kubitanga, kandi n'uwo mu baririmbyi. Imana itugire neza. Baza kuvugana nawe, ariko umuntu yari yaramutangiye ibiguzi ngo bazamutebe nibarangiza bamujyane. Bari bagiye kuzamuha imiti y'ubwenge, akaza gukanguka yisanga ahandi hantu. Ndaza kuvugana nawe, ariko reka umuntu adufashe gusenga Imana. Dusengere uru rubyiruko, izi ni imbaraga z'itorero, izi ni imbaraga z'igihugu. Bazawumugisha ku babyeyi babo, bazawumugisha ku itorero, bazawumugisha mu gihugu. Hano nta mubyeyi utaberwa no kwambara ikamba ry'uburere bwiza, nta mubyeyi utaberwa no kwambara ingofero bakamwibona n'icyubahiro cy'uko yareze neza. Reka umuyobozi wa mikorofone adufashe kuzamura isengesho. Nawe ufite abana mu rugo bato, ufatanye natwe dusenga Imana, kuko ibihinga abangaba n'abari mu ngo nibyo bibahinga, n'abari hanze y'igihugu nibyo bibahinga. Nagira ngo mubwire ngo ni imbaraga z'abadayimoni, ni ishyari ry'abadayimoni byazamuwe ku bantu b'Imana kugira ngo bacogore, kugira ngo batakaze izina rya Yesu Kristo, batakaze ibyiringiro. Ababyeyi mumbabarire, dufatanye tuzamure isengesho. Biragatsindwa kuba wabona umwana abyarira iwawe rimwe kabiri gatatu nta rugagi. Niba mutazi gusa wabo bana n'ibindi, biragatsindwa kubona umwana w'umukobwa abyara umwana uyu munsi, ejo akabyara undi, ejo undi akabyara undi.
nyamara badahuje basi. Tugiye kwirukana amadayimoni. Biragatsindwa kubona abana b'abasore bakabaye imbaraga zo kubaka itorero, bakabaye imbaraga zo gufasha ababyeyi, bakabaye imbaraga zo kubaka igihugu, nyamara bagenda akabona bakiri mu nshingano z'ababyeyi, ariko ukajya kubona kandi ukabona bamuhaye izindi nshingano. Ababyeyi bari hano barabyumva. Reka umuyobozi azamura isengesho dusenge Imana.
udakwiye kwiba ibiriho n'ibizaza nyuma ntacyo mutuko ukundwa na Yesu Imana yakuremye isi ukuzabaho niyo mpamvu nshuti udakwiye kwiba ibiriho n'ibizaza nyuma ntacyo mutuko ukundwa na Yesu